kwa twumva wa mukatira kubera ko burani no gusebya babyeyi kugira ngo aze twaje gukinyiza naho zahetse igipope byari mu gitondo cyo kuri uyu wa mbere ku kigondera buzima cy'akabarore giherereye mu karere ka Gatsibo nibwo haje kumvikana inkuru y'umugore ngo warumaze igihe kinini ahagaragara ahetse igipope ariko bamwe mu babyeyi bagakeka ko ari umwana bayaje gukingiza nyamara ngo yazaga yitwaje iki gipope mu mugongo ndetse yanagifurebye aho ngo yabagagamije kwiba abaturage telefone nkuko abo baturage basobanura uko baje kumuvumbura uriya mu mama ukuntu nari muzi ubushe kwaje gukingiza sigeze ahangaha umudamu ari kwicaranye abura telefone abuze telefone abari nge basoka we yagiye maze kugenda kongera gukingiza ku bwa kabiri nabwo uriya mu mama kwicaranye nawe abura telefone navuga ndari ko rwose umuntu horaga uhanganda ndamunambonye so ndayifite mukurikire mukurikire ngeze hasi ndamugwa mubuze uyu munsi je gukingiza mu gitondo azi imbere yanyu aje imberanye mbonira asura ndayize none ninjiye aho twakingirizaga ndamugura mubuze nza kumubona je gushira ruhande rwanjye nabase mada umwana warangana iki ko duhora duhurira hangaha umwana wangana iki ko ndi kubona adakura arambwira ngo kubera iki ndavuga nti nyine nuko duhora duhurira hangaha nimbwira amezi je gukingiza arambwira ngo wanjye nagahinje ere ndavuga nti ntari sinzi ukuntu yarebye hirya nkora nkwazeho numva nuruntu rukufobezanye ndavuga noneho mpita mbakongera kubwira muganga nti nasi wa mugore urutwiba abonye ngiye kubwira muganga arahaguruka ariruka yirutse mbwira muganga ntabwo nkurikira bado ararirutse ahita yiruka ahita amugarura amugaruye atwikuriye tubona ni igipome nuko tubibona gutyo rero nk'ababyeyi muri kuvuga ngo mwumiwe kumbe rwose ahubwo twa bamwe twikanze kubona ko wabonaga ari icyana kinini mu mugongo tukabona ari urupapa ahetse nyuma y'uko uyu mugore afashwe hahise haboneka umuturage yari aherutse kwiba telefone nabwo ayimwibiye kuri iki kigo nderabuzima ndetse ntiyigeze ahakana ko iyi telefone yayibye ahubwo yahise yishyura ibihumbi ijana yabyemeraga ko yakwibye ntabwo abivuga yabyemeraga ko yayibye ayemera no kumwishyura akwishyura angahe gusa icyo kuri ama telefone cyabigeze ngo kuko buri munsi aza hano kandi akaza ahetse yana ahetse igipupe ibi byashyize urujijo mu baturage bibaza impamvu uyu mugore yabahora kuri iki kigo nderabuzima ahetse igipupe ndetse yagifurebye nk'aho ari umwana ubundi basaba inzego zibishinzwe ko bakora iperereza bakamenya nyirizina cyamugenzaga dore ko bamwe bakekaga ko ashobora no kuba yabibira abana twatekereje ko yaje yitwaje uwo mwana ndetse mu mugo kuko igihe tuza gukingiza umwana ukamusasira nk'umbura wa gutya ukamuryamisha waranga ngo gutya kabaye agatwara umwana wabibwirwa n'iki kutari mu mutima ngo umenye icyamugenza rero ndumva ari ndenga kamere yanakabije biteye n'agahinda cyane yashebuje ababyeyi rwose kuriya mu mama avuze namukatira pe kuko ashebeje ababyeyi ijana ku ijana twe twumva wa mukatira kubera ko burani no gusebya ababyeyi kugira ngo aze twaje gukinyiza naho zahetse igipope bakabaye bamukatira nk'imyaka nk'itanu akamanza kumva akamanza agafata amasomo ku buryo atazongera kuza yitira ngo arahetse kandi atahetse buriya no kudusebya umuyobozi mukuru w'ikigo nderabuzima cya Kabarore Gatsinzi Francois nawe yemeje ko yabo bagana iki kigo nderabuzima ndetse n'abagikoramo bari bamaze iminsi bataka ikibazo cyo kubura amatelefone ariko atangaza ko nyuma y'uko uyu mugore afashwe bahise bihutira kumushyikiriza inzego zibishinzwe ngo zikomeze kumukurikirana ubwo byagaragaraga ko iyo abadamu bazagukingiza wasanga buri wese akenshi yataka ko yabuze telefone ubwo rero bitewe n'uko twashyizeho ingamba twagerageje kumenya umuntu ushobora kuba atwara izo telefone ubwo rero ni twashyizeho ingamba zo kugira ngo tumenye umuntu uwo ari wese uje ikimwuzanye niho haje kugaragara rero ko uriya mubyeyi yaje ahetse igipupe afite gahunda yo kwiba amatelefone y'ababyeyi icyo twakoze nk'ubuyobozi baje barabimbwira kubera ko ababyeyi bari batangiye kumwanjama basa nk'aho bamugota namufashe mushyira muri ofisi nganira nawe ndetse ahita hagaragara n'undi muntu yaramaje iminsi atwaye telefone umubyeyi arabyemera atubwira ko aza nyine afite gahunda yo kwiba telefone nta kindi cyabaye rero twamushyikirije inzego zibishinzwe ribu ubu ari mu maboko ya ribu kugira ngo akomeze bakurikirane icyo kibazo ndetse n'abana ashobora kuba yaribye biba byaba ngombwa akaba yanabariha kwashoje gutunganya iyi nkuru uyu mugore wahoranaga igipupe mu mugongo abeshya ko ari umwana inyirondoro itaramenyekana neza dore ko bamwe bavugaga ko asanzwe atuye mu kagari ka Bukomane ariko abandi bakavuga ko asanzwe avuka i Kigali gusa abaturage bakavuga ko atari ubwa mbere bamubonye dore ko ngo no mu bindi bice bitandukanye ngo asanzwe akoramo ubu bujura ariko kuri ubu ngubu inzego zibishinzwe zikaba zari zamaze kumuta muri yombi ndetse n'iperereza rikaba rikomeje
ariko abaturage bagakomeza gusaba ko yakurikiranwa byimbitse ndetse bakamenya impamvu nyamukuru yabimutera guhorana igipupe mu mugongo. Umuyange Jean Baptiste, BTN TV, mu karere ka Gatsibo. Akanyamuneza ni kose ku mubyeyi twa Imana Rose utuye mu majyepfo y'urwanda mu karere ka Ruhango mu murenge wa Mbuye. Nyuma yo kuremerwa na Rufa Garage imuha inkunga yo gusana inzu yari yarasengwe n'imvura nk'uko uyu mukecuru abidutangarije. Abana rero mu nkunga bamfashije bageze neza cyane, aba n'abantu baturuka ku buyobozi bwiza n'ubundi bwampaye kubaho wongeye n'iki gihe ariwe yambeshejeho ubwa buturutse kuri FPR Inkotanyi perezida w'igihugu wantabaye hasigara njyenyine nange nasigara njyenyine akantabara batumye mbaho kugeza no kuri uyu munsi. Mbashimiye rero kuko muturuka ku buyobozi bwiza mukaba muri FPR Inkotanyi nange nkunda kwiyubaka ngo muramfashije mugiye kumfasha tudufaranga nshobora ubwo ntagira ureba ntafite n'inzu nyine yarangije utodufaranga nkana tuguramo amatungo nkarageza n'abantu nanjye nkiyubaka no guhinga byarananiye n'akaboko karavunitse banyica banyirukankana ngo banyice ikibanza cyanjye dore akaboko karavunitse no guhinga simbishobora. Dushime FPR Inkotanyi ubuyobozi bwiza bwa Paul Kagame perezida w'igihugu. Umuyobozi wa Rufa Garage nawe akomeza asobanura icyatumye baremera uyu mubyeyi ndetse akabona no kugaragaza ko ibikorwa bitazigira bihagarara. Murakoze cyane Rufa Garage, dukora ibijyanye n'ibinyabiziga by'imodoka inini n'intoya. Dukora mu mujyi wa Kigali, Karere ka Kicukiro, Umurenge wa Kigarama. Gufasha umuntu ni umutima w'umuntu utekereza ibyabaye ukigihe umubyeyi nimba asigari wenyine yari akaba afite abamufasha bakaba batagihari ariko ni twebwe amaboko ye ko turi amaboko y'igihugu nubwo duhitamo kwemera gufasha uwo muntu. Ayo ni amateka ahari kandi atagiye gusibangana, niyo ashobora gutuma nawe ujya kureba ayo mateka aho yabereye no kugira ngo uyamenye urebe nawe ayo mateka yasigaje. Ntabwo ari rimwe tubikoze, twabikoze hatandukanye kandi turacyabikomeje mu gihe duhari. Umuyobozi w'akarere ka Ruhango wungirije ushinzwe imibereho myiza y'abaturage Mukangenza Rufonsine yaboneyeho gushimira Rufa Garage ndetse abona no kugaragaza ko nabo bagiye gushyiramo imbaraga kugira ngo uyu mubyeyi Uwimana Rose ubuzima bwe burusheho gukomeza kuba bwiza. Nababwira bakwigira kuri iki gikorwa Rufa Garage yakoze nuko bagira umutima wo kuzirikana amateka y'igihugu cyacu ndetse bakagira n'umutima wo kwibuka Jenoside yakorewe Abatutsi bakabasha kwiha agaciro abishwe muri Jenoside mu bikorwa byabo muri iyi minsi ijana kugira ngo koko babashe kwifatanya n'abandi. Turabashishikariza kwifatanya n'abandi mu kwibuka muri iyi minsi ijana kuko ni igikorwa cy'ingenzi kitureba nk'abanyarwanda twese. Uyu mubyeyi Rose Uwimana ntabwo afite aho kuba, yari afite inzu ariko muri iyi minsi ubwo imvura nyinshi yagwaga inzu yarangiritse. Nk'ubuyobozi tugira impungenge acumbikirwa ahandi twizeye umutekano we. Rero kuba twarabonye inzu ye iteye impungenge nk'ubuyobozi ari kuri lisite y'abateganyirizwa kubakirwa mu minsi iri imbere, mu mwaka uri imbere tuzareba igishoboka turebe ko yakubakirwa. Ariko ubwo yasuwe na Rufa Garage buriya byose byakemutse. Remi Ngabo Nziza, BTN TV mu karere ka Ruhango mu murenge wa Mbuye. Mu ijoro ryakeye ngo nibwo aba baturage batunguwe no gusanga amazi yaturutse mu ishyamba ry'ibirunga maze yuzura aho batuye hakora nk'ikiyaga ndetse ngo yinjira no mu mazu y'abaturage bamwe barahunga. Yaje nijoro hano hari umuzi yari guturuka mu ishyamba. Twe ntitwabimenya yari guturuka, iyi mvura ntayaguye nyinshi, imvura hano ntiyaguye ariko umushamba iri kugwa. Nanubu yari cazamo yageze no hejuru mwabaza n'abandi bantu yari kuza ari kwirukanka. Abaturage rero impungenge dufite yatwubikira nijoro, nijoro yose yakete yatwubikira yo kuva ngo hano kano agasozi hamaze kuzura kandi hano hari wacu hose haruzuye hari umuka n'ubundi yari kudusatira hano. Nabonye gaje kare kare twabitse dusanga hameze uca imyaka dusanga zuzuriwe aho hirya, nta n'ukumirwa nyine natwe twakwifata ute. Njyewe impungenge ndi kubona ziraha
na naya mazi nukuza kabubi kiranya nijoro ni bya induja kakumvu kumva ngo abantu bapfuye nijoro nje niho nabona amazi yuzu yuca nta nimvura yaguye imvura yarisa nkari kugabanyuka twajyamye tubyutse nta vura yaguye dusanga byagenze gucyo amazi guzuye hose twajyutse ngo nako turatanga turabwo dukura abana hafi y'intuza hafi y'amago tubajyana kureka ngo batagwamo bagapfa dufite impungenge zikomeye kukurukura nkahanga hagatangijwe no mu muhanda gukusatira na nagano mazu zake dusanga haruzuye kandi nta mvura nyinshi yaguye aturukira mu bushamba twabyutse mu gitondo dusanga nta mvu twabonye imvura nkeya y'ubushashi nkeya bucyaga no mazi guzuye gucye kavuye mu birunga ino kurara hanze nk'ubu uno kurara baracunga iriya mu birunga hameze nabi bisaba ngo umuntu arara ari gucunga kugira ngo nigaba mesha avemo kwabyutse dusanga huzuye abantu batere batuye hano hino batava ngo maze abasanze mu mago tubonaga zatwice kubera gazaga tutabizi aba baturage barasaba inzego z'ubuyobozi ko zabatabara zigashaka umuti urambye w'iki kibazo cy'amazi ava mu birunga aho arabatera abatunguye akabasenyera ndetse akangiza n'imyaka bahinze inzego z'ubuyobozi ibyo icyo zatukorera ni ukutwimura tushyira ahantu hazima nta kindi twagisaba ko nta gutura dufite ko nta amafaranga dufite ngo tuzagura amasambu ni ugutabagwa nta kindi dushoboye ni ubufasha ubufasha bwo kwimura abaturage kuko ibi ni ibiza uri kubona ko byasatiye n'akagari kuba akagari ntacyo kari kavuga nabyo ndumva ari ikibazo ubu sinone ntikagiye gusenyuka n'abaturage uri kubona amazi yasatiye abaturage kandi akagari kari kurebera ubu wavuga nk'ininturo inzego z'ubuyobozi zaza zikarebaga no mazi zanyuza kurebaga no mazi zigafata intuza icyemezo turi gutabaza ubuyobozi yuko bwadufasha bukadufasha nyine bukadukemura ikibazo mbese turasaba mbese imana idufashije bukatubwirira abayobozi bakaza bakayasatura bakareba ahantu bayaganisha ubuyobozi butubera amaso muri byose hari icyo bwatekereza bukaba bwabona hari icyo bwadufashe mwadukorera ubuvugizi pe bakadutabara umuzi ni ikibazo mu gushaka kumenya icyo ubuyobozi bw'akarere ka Nyabihu bugiye gufasha aba baturage ndetse n'icyo buteganya gukora kuri iki kibazo cy'amazi ava mu birunga agasenyera abaturage mu butumwa bugufi twahawe na Simpenzwe Pascal umuyobozi wungirije w'akarere ka Nyabihu ushinzwe imibereho myiza y'abaturage yagize ati turabasura tumenye imiterere y'ikibazo n'icyakorwa aba baturage baravuga ko iki kibazo cy'amazi ava mu birunga ahora abatungura amazi akikusanyirizaho batuye akabasenyera ari nako yangiza imyaka bahinze ngo si ubwa mbere bibaye dore nk'uko imyaka igenda ihita ari nako iki kibazo kigenda gifata indi ntera ku buryo ngo aba baturage bahora n'impungenge zikomeye ko ayo mazi ashobora kuzabatungura amazi bamwe bakaba bahasiga ubuzima dore ko ngo hari n'abo yagiye asenyera amazu burundu Gaston Nirembere BT.